Kora n'amaso. Amake? Amaso. Akura ikigoryi. Ubundi ikigoryi. Ngize gute se kandi? Kugeza aya masaha nta kintu urakora. Mva umubwire rero, sibyo? Papa gihari nawe nagihari, ibintu warabikoraga tukarira amasaha ku gihe. Sibyo? Kugeza aya masaha nturateka ngo ndye. Ariko naga kanka kariko kazi konyine nari mfite ko gukora. Wakoze iki? Nabanje gukora n'amaso. Amake? Amaso. Akura ikigoryi. Kandi wowe peti reka mubwire ukuntu usa. Gira vuba vuba uteke bitari byaba nabi. Uri kumva ibyo mvuga cyangwa ntabwo uri kubyumva? Akunda bizi ubundi kwanza kandi njye uri hano ubu ngubu ni njye boss hano, sibyo? Nutanyitondera kuko mva nzakubangamira. Kuko papa yasanga narakwishe rwose. Kora ibyo ushinzwe, sibyo? Njye nunkorera ibintu byanjye neza ukabishyira ku murongo, sibyo? Tukazihanagura imyenda ukayifura cyumba cyanjye ukagikora, sibyo? Nta kintu umva rwose nta kintu tuzahuriramo. Ariko kunkorogoshora ugeze iki gihe ntararya kandi uzi ko ntamubwire. Urisubiraho. Nta kibugo mbere yuko nzayangira ibindi nkora nzajya mbanza mutekere nta kibazo. Oya n'ibindi wabikora kunyenuka se mbere kuki wabikoraga bagihari. Umva rero mubwire. Teka. Nyuma y'iminota 3 ubona ibiryo byahiye. Nta kibazo. Nyuma y'iminota ingahe? Nyuma y'iminota 3 sinongere kubigusubiriramo. Kandi uteke n'amafiriti. Taza kwegera ibyo ngibyo ngiye nkakumena n'icyo gito. Komana. Ura musaza mu gihe atari hano nta mahoro nzigera ngira. Shino nzapfira muri uru rugo. Ari nana yaragiye nk'ubwo nawe ataramfashe neza. Ariko basi mwegega agira gutya. Akabuza undi kumfata nabi. Uko kuri musaza azagaruka ryari kweli. Kundi njye wazamuhemukira ubundi. Ubundi wazamuhemukira. Usko wagira ngo bikorera inyamaswa iri aho ngaho ubundi. Komana. Kuki watumye abavandimwe banjye bapfa koko? Garafure yaraduhigiraga. Basi amafaranga akaboneka tukabaho neza. Ntabwo nigeze mba muri ubu buzima. Mwana kuki wemeye ko nza muri iyi si koko? Si basi hari abantu babayeho nkanjye. Mana muramusaba kuntabara ngo mve muri ubu buzima. Nzatabarwa byari koko. Ariko reka nemere nta kundi.
nta handi hantu mfite ho kuba nta kundi ngomba kubyihanganira. Wajure kubuku kwetu bacike tamano kazanira byo sino tugemerera mwana kumbwira uburyo mwana ngenda byita mwana kuri kumuranga bro je mvuye kwihahira mwana urumva uraje urangwishije mwana bro urumva bikenewe anga warangiza ukamera ngindeta mwana reka mwana wajure umva se ngubwiza ukuri nako byarangira hano mwana reba ukuntu ubungize mwana ngenda ndava kwihahira mwana ukaza ubushite bwa bro ase mwana uraza witambika abantu ubwiza ukuri mwana si mwana kuri ndeba utabyumva mwana bundi bimeze bite ase bro na uri seriye mwana n'abaseriye mwana urumva nani kintu mwaza kumvikana nani kintu mwaza mu ngira ngaho uzi ko wanasaze mu bicuri mu biki mwana sinzi bite si kimwana nje umujama wa mwana oje nabyo gutuza mwana mwana uyu musere wanakubonye ibintu nkoreye se oya mwana tuza umuntu muri rasta ngaho mwana rasakuza bigeza aho ngaho nasakuza se mwana nakubonye ibintu nkoreye wagiye ibintu byawe bihagaze ngahe mwana ibintu nkoreye n'ibihumbi 2 mwana urumva ni ibintu 2 mbiguze bro usiki kimana sikaje man wallahi asubira mu yereye ikibo oya mwana reka tugira mwana kayamereye kimwana bro oya mwana ubu seri ayamereye kiri ibintu nkoreye mwana ji umva mu byo ngubwira rasta ariko se kuri umurasta kenda mwana aje kabonye ubwo ryanga mwana ngo urama amafaranga nese izira nese anoraguye se umva maze ase ari umuntu murasta amafaranga anje mwana bro urumva n'ubutamuje mugabanya mwana kuruga mu mukino bolo z'abantu nta muntu murasta kenda kabonye ubushita ngaho wowe tuyendere mwana umva umva ngubwira nyine ikise kandi mwana twayobye nyine twayobye ntago wandangira ahantu hagera ku muhanda wo hepfo mwana umwe munini shasha ugabanya ubwo ryanga umva ariko mwana umva zicari ku mwana bro umva ariko umubwira ko kwagiye umuntu w'umurasta mwana ikisi mbwira nyine mbwira rero umuntu nkawe w'umurasta yitwara gutyo wandangiye mwana ko twayobye ibyo bigatanga ikisi akira ubundi se mbere hose iyo ukora uko ngo noneho mugiye gucana imbere hari akayira kamanuka urumva murahita mubona iburyo bwanyu nyine murahita mumanuka hari imihanda 2 ishamikanyeho sibyo murahita mukomeza w'ibumoso bwanyu murahita mugera ku muhanda okay nari kubutamana mujye mureka kubangamira abantu mwana barasta mwana kuri Kigali nari bimana umva ubwo agatekerezo akazi ufite akazi ndagafite kubyo utakora kandi giye ufite akazi karimo ibiceri nyine akazi kameze gute nje akazi kose ndagakora urumva wowe nabonye uri rasta ndagira ngo tuzapange tu giye mfite akazi karimo amafaranga njewe akazi kose nagakora karimo ibiceri yaba ari no kwica ngiye na man bro ngubwire nyine mbwira sumva so ngaho ntare wereka ngo ukaraga nimero zanjye uzandabura ntare wowe ni gutyo diru zimeze ko kira kijama cyawe mwana ujye ukibwira mwana birabe ntako bibore sawa ngo ndete nese ngiye birandeba mwana bro ujya va mane akira uzandabura nyine tu ndagukora ngo ntare Allo? So ni wahageze? Okay. Ntacyo ufungura ku rupangu nabwo wafunze. Sawa injira ni karibu. Wow. Ni karibu sheri. Ni karibu.
Mitese. Meze neza. Ebuko. Si mada. Ko ndewe uri kunanuka byagenze bite? Nararwaye. Nabwo bimenye. Urwaye se byaye ko gute usigaye urwara ntumbwire mada. Siko ufite n'inshuti kurenza njyewe. Sha umva ngubwire buriya hagiye mba nanga gutera umuntu stress umuhamagara ngo arwaye ibiki n'ibiki. Cyangwa shani stress z'umugabo. None se sha nabyo birimo. Oya. Uko nabyo birimo sha abantu mugira aba boyfriend rero. Ndabona warabyibushye. Ese neza ngewe. Ndakubona. Ese neza ntacyo mbaye rumva. Nyine ndi mu mirimo yo mu rugo bisanzwe. Imirimo se kubera iki? Ko naherutse ufite umukozi usigaye ujye mu mirimo y'iki? Still rolling nta mukozi tugira sheri. Biki? Tujye gukomeza namwe. Nta mukozi tugira ni. To ano mbana na basaza banjye. Okay, ngatukomeze. Umva nyine mba ndi mu turimo two mu rugo nose ba bro nyine ko baba bagiye ku kazi. Ninjye mukobwa uri hano ninjye ko washatse umukozi ukagira umishyira amafaranga. Do reba nk'urwara rumwe rwavuyeho. None se ubu ngubu reka nkubaze nk'akantu kamwe. Ubwo ko basaza banjye bajye gushaka abakozi ndi umukobwa nirirwa ahangaha nicaye. Se wamaye amazi. Babarira. Shaka amazi. Ndumva icyaka kinyishe. Kuva ryaronwa amazi se. Mbareka tubanze tuvuge inzoga zaranyishije ntabwo nabikubwiye. Oya usike wone ziranyica ndaruka ndapfa. Usumwe. Ibyo bintu ninde wabikwigishije se ko miruko utanywa ibyoga. Ubwo rero wigize murakore kuzagize ryari. Reka ngiye ibyo bintu ntabwo urabizi ko byanze kuva kera. Guko byaranze mbabaruma amazi nywe pe. Ariko rwose amazi wigize umushyitsi byacitse. None ndikira ngo ndumushyitsi. Asubu koko mana yanjye ukuza konsura kuko urumva nyine ngo uri umushyitsi urenze byatari. Ndi umushyitsi nyine. Nawe yagiye ngo ujye kuyiha. Gambo yakanya kuzanira mada. Nzariya amazi mada. Akira. Nanjye utaza kunywa ahubwo. Okay. Noneho biratunganye. Ubu tubaye inshuti noneho nta. Ahubwo se mbwira. Iki? Ikibazo cyawe rero nawe. Njye ntabwo ibintu by'abahungu bijya bijya musheri. Ntabwo uzi n'akagahungu kirwa kansaraho. Niba ari Rodrigue, niba ari Raki, simbizi. Man birayi bora man ntabwo ari mbanze ninywera amazi. Mbanze nywa amazi kwanza. Mbanze nywa amazi naho ubundi. Rwose ntabwo ibintu by'abahungu wapi ntabwo ari ibyanjye. Nukuri uranzi kandi kuva kera. Ese ko nde kumfata nk'ikirara mane kandi nje nito. Uyu nguyu ntabwo ari we. Akosha mwagiye mureka kubeshya. Reka reka. None si no message ni yandi. Mbega ishyano. Akosoni wagiye umbabari. Mane iyi ni musaza wanjye uraje umubone mu kanya. Kambaze nkubaze. Nukuri uyu ni musaza wanjye urimo hano. Ndamukwereka wenda nshobora kugira Imana akava ku kazi hakiri kare. Ukamubona. Nukuri ndabizi rega ndakwiyiziye. Bazaza wawe nanjye mfite abasaza banjye nk'igihumbi nanjye uzazumba kwereka. Oh yes. Gusa ikibazo mfite abasaza banjye ariko nta sheri mfite sheri. Ntabwo waba uri single. I'm single. Icyo cyo tukihorere twe no kukiganiraho I know. I'm single. Sha soni wapi? Nuko uwo ntago ari wowe. Nuko ikibazo cyawe nyine wowe ufata ubuzima bwawe ugashaka kubunkiramo kandi urabizi ko man. Ubuhe buzima? Bora zanyingeza harananiye bro. Ngoma yoga ushatse kungira beach. Ushatse kungira beach. Oya sha usigaye ufite inshuti zitari nziza. Kandi tukiri inshuti twenyine urumva? Aritonda. None bibaza kusigaye uzo ugatinyuka no kunganiriza ngo inzoga ngo ibiki. Sheri wanjye ntabwo inzoga nago ndayikorangireje. Naramweye. Maze kunywa. Bro ni karibu. None waba utashye kare wabaho. Akazi kuno munsi kare kameze fo. Bitese. Suzi umuntu rero n'inshuti yanjye yitwa Sonia. Yani musaza wanjye. Nembonye inkweto hari hanze. Iyo bashyitsi bageze. Nawe mushito wanjye waraje kunsura. Subibonye? Twishimiye kuba. Subibonye ko ari musaza wanjye.
kindi tugenzaho ngewe ibintu by'abahungu ntabwo njya mbijyamo sheri ni myiza ubeshye ukabijyamo twamerana nabi urabizi bro ntabwo ibyo nabikora ntuzibeshye ntabwo rwose hanze isi imeze nabi byatari meze neza se wambaye glace y'amazi se hano hanze hari izuba ryinshi cyane kamasi warese tugasangira yanga yasinge ntabwo ndi buyamarembo nacyo oya nandi makeya nanzanira n'ayanjye cyangwa uravuze kubera yamweho ntabwo ndi buyanywe oya ntayanywa nta kibazo nose bibiri simple cyane ahubwo yanzanira n'andi ari makeya kuri njye uzaza uzi ko yabaye n'ifi neza neza asigaye yidumba gusa nose reba urabona hasigaye hanga naguteze yego baba man izuba riratse ningira wose uvuye kuri moto ariko byo harashyushye nanjye numvaga nakiwe mukunda gusa yasa ntabwo nkirira amande muri no glace ahubwo kuba ufite ubunebwe reka mba nakoze imirimo myinshi si ubu mwamwatsi zangange nyine biteze ese wakiremo n'imira yawe ngaho ushaka twajya tuvugana wari ugize kuri mwiza ndagerageza kubimenya ariko ntabwo ari mpamvu yo cyane kugerageza noneho bimenye kuri mwiza bya nyabyo bajya bavuga ngo nta muntu wuzuza 100% ariko wowe ndabona yitwa ndetse Sonia. wow nice name Thank you. Sonia cyaka cyawe nawe mugani wa Sonia wabaye ifi usigaye widumbuza cyaka cyari kimeze fo izuba riri hanze byo rirakaze akazi se Ariko byagenze nawe neza wagira ngo nawe yakuyemo noze agira ngo bigusabye kwinjira no mu ihombo niho uyasigaye ndacyo telefone mutangira ibyanyu byo gushaka umwira imbere then amazi yawe nawe nyasizemo ngiye kubanza ngidushe ko ndumva I'm hot so wenda taza gusubira wenda sinzi yeah thank you urakoze nice meet you Sonia nice to meet you too mwanibwiranye amazina se ntabwo uvuze wanjye akira urashinga ko mbona ubifuhiye bose iki ko mbona ufushye wishwa n'iki yego ndabona utangiye kureba ngo cyakoze mva ndakwemeye iki ndakwemeye nyine icyo ngicyo kimenye ko nkwemeye kaho unyemeyemo iki se madamu mazera nzi ko reba ukuntu uri gufiringa akarahura ariko nzi ko ariko kabibise cyakoze ntabwo nzi ko ufite umusaza wawe mwiza bigeze hari biranunguye ngwiki maze uriya n'ubonye wenyine mbora ko nigirira isoni umva se mfite n'uwundi noneho urenze we urenze byatari mfite abasaza banjye beza pe oya njye ndavuga uwo mbonye narabona ntabwo muvuga ubwo se umubonye wavuga ngo ni iki